Yesu ashimwe. Turashima Imana kuri umunsi wa 11 w'amasengesho yacu iminsi 40 afite intego yo kubohoka. Imana ishimwe. Turabohoka mu buryo bwose, turabohoka nta gisigara, turabohoka byose bijya gukorera Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Dufatanyije aya masengesho na bene data batandukanye mu mpande zitandukanye, Kristo wa Omega cyane cyane ari kuri uyu musozi aho Imana iriho itubohora ku bwa byinshi bitandukanye, ariko kandi turakomeza no gushimira Imana ku bigenda bivaho kandi n'uko umuntu arushaho kwisobanukirwa. Imana ishimwe. Amazina yanjye ni Nyiranshuti Laurence, ndi umudiyakoni muri iri torero kandi ndi umugenzi ujya mu ijuru. Ejo twasoreje ahantu heza cyane aho Mose yari amaze guhanurira Farawo ko avuze ukuri ko batazongera kurebana. Imana itugirire neza ko tuzagumya gusoma kandi tugumya gufashwa n'abakozi b'Imana batandukanye batwigisha, uzabibona koko kuko batazongera kurebana. Imana ishimwe. Nawe hari iki Imana yabikuyeho utazongera kubona ukundi? Burya na cyaha wihannye ntimuzongere kurebana. Imana nihabwe icyubahiro. Ejo narafashijwe cyane ibyago bimaze kubarembya cyane cyane cya munani. Abafatanya n'ubuyobozi bwa Farawo abagaragu be ku murongo wa 7 mu gice cya 10 baramubwiye ati wabaretse kuba n'ibintu bikomeye ko ntacyo tugisigaranye. Aragumya arinangira, ariko byageze ku cyago cya 9 yumva arabarekuye, ariko barekura igice. Mose ashira amanga ati ntaho tujya, tuzajyana n'ibyacu byose, nta kizasigara na gato cyane wagereranya n'urwara, nako tuzagatwara. Imana nishimwe. Bene data, Imana ishaka ko ibyacu byose bikomeye n'ibyoroheje biyikorera, kandi nabo bari bambutse ngo bajye gutamba ibitambo babitambira Imana yacu. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko irimo itubohora ngo na cya kindi tutari tuzi ko cyakorera Imana kijye kuyikorera. Imana nihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana. Aho uri wisengere, aho ndi nanjye ndagufasha, dutakambiriye Imana irimo ibohora kandi ku munsi wa 11 nta kuntu yaba itamaze kubohora byinshi. Imana ishimwe cyane. Turagushimiye Mana data wa twese, Mana yaremye ijuru n'isi, Imana yaturemye, Imana yuje urukundo, Imana itwitaho, Imana idutabara, Imana yumva gutaka bikagukura mu ijuru bikakumanura ukavuga ngo nabyumvise kandi nje kubikoraho kandi ndabishaka cyane kubikora nkabohora ubwoko bwanjye. Ni wowe turi imbere, izina ryawe ntirihabwe icyubahiro. Turagushimira ibyo wahoye byose muri iyi minsi 10. Turagushimira ibyo wabohoye mu gitondo cy'uyu munsi. Turagushimira ibyo wahora umugoroba wose. Turagushima Mana ushyirwe hejuru. Abana bawe rero twaje imbere yawe, natwe ntaho dutaniye n'aba bisiraheli bari bararuhijwe n'uburetwa. Satani yadutwaje igitugu muri byinshi, yaduteye ubwoba, yakoze ku mibiri, yakoze ku butunzi, yaratujijishije. Ariko iki ni igihe twasobanukiwe neza ko twebwe n'ibyacu tugomba kugukorera. Izina ryawe nirihimbazwe. Muri ibi bimwe yaravuze ngo ibyo ntunze najye ubwanjye n'ibyo uwo mucunguzi. Turagushima Mana ko natwe muri aya masengesho turimo dusobanukirwa neza ko uko turi kose turi abawe, ibyo dufite byose ari ibyawe, kandi twe nibyo dukwiye kubikuzanira bikaguhimbaza. Uhabwa icyubahiro. Twikubise imbere yawe ducishije bugufi n'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe rwinshi rutagira akagero, kandi no kutwumva no kudukunda ukaduhamagara bingana gutya, tugusaba Mana kugira ngo utugirire ibambe n'icyo twaba twarisigarije uyu munsi kikaba kitagukoreraga nacyo kize mu izina rya Yesu. Kandi icyaba ari icyaha kikitwizingiraho, turasenze ngo amaraso ya Yesu Kristo atweze, atwoza, atwuhagire, utubone twera, utwira, tutwite abana bawe, natwe tugukorere tunezerewe. Kandi ibyacu umwanzi afasheho kugira ngo tunanizwe mu rugendo, kugira ngo tunanizwe kugukorera, uyu munsi akaba bigize ibye, akaba ababaye yumva adashaka kubiduha, nabyo turabihoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kugira ngo bize nabyo bigukorere. Urakoze Mana yacu kuvarurisha ibyacu, uhaye agaciro ibyacu, natwe uduhaye agaciro kugira ngo tugukorere tunezerewe, kandi tugukorere dushyitse, tugukorere dufite byose. Izina ryawe nirihimbazwe cyane.
duteranye dutya mwami imana kandi turagusaba ngo wumve guhimbaza kwacu turirimba wakira icyo gitambo cy'amashimwe wakira uko guhimbaza kw'abana bawe uri mu ijuru ukomeze kutwitaho uri mu ijuru ukomeze kuturengera bityo dusengeye cyane mwami abaretse kurya no kunywa abafunze igifu abavuze bati wa mubiri we turagira ngo rwose ikintu cyari kizinze cyose giceceke natwe dukorera imana tubohotse ubumva uri mu ijuru kandi usubize gusenga kwabo abaretse bimwe na bimwe bati iki cyanyoboraga iki cyantegekaga ndakiretse kubwibi bihe nange mbohoke ubumva uri mu ijuru kubabihore abana niwe kubw'umubiri ariko bagakora gahunda zo kuvuga ngo tuje imbere natwe y'Uwiteka mwami wabohore n'ababyibagiwe abo bose turabasengeye kuko twibutse neza ku bwoko bwawe bwarimo abakuze n'abato bwarimo abumva n'abatumva bwarimo abashaka kugenda n'abatabishaka ariko bose bashaka kubajya kugwesha icyubahiro mwami utwibikane n'itorero ryawe rya Omega twese aho turi udutarurukanye mu bihe bimwe bitandukanye twaba turimo maze natwe tubohore mubohora ntagire n'umusigara mu bana bawe niwe wararitse niwe watumiye kugira ngo duhabwe umugisha kandi iki gihe kigoramye igihe abantu birengagije ijambo ryawe igihe ibyaha bigwiriye tubibona reyini tubireba rwose tutabazabaza bigaragara mwami kugira ngo twitandukanye tugukorere urakoze utugire neza ngahakira guhimbazwa ngahakira gushimwa ngahakira gusengizwa ukozwe n'abana bawe turi imbere yawe kugira ngo uyu munsi nabwo turusheho guhembuka no kubohorwa ku bindi mubona mwami byari bituboshye urakoze kumvishe gutaka urakoze ko nubuke kumva urakoze kuri mu ruhande rwacu icyubahiro n'ubutware bikomeze bibi byawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen esa shimwe abaririmbyi badufasha guhimbaza imana ukomeze wikebuke ukomeze usabe kubohoka kandi rwose hari ibyiringiro hari imbaraga muri aya masengesho turabana imana irimo gukora ibintu bitandukanye reka Yesu atugire neza abaririmbyi imana ibahe umugisha mudufashe turahamya kandi twizeye ko mwami ugiye kuvugana imitima yacu twizeye ko uyu mugoro ugiye kubohora mwami abananiwe abaremerewe mu izina ryawe ryera ntarindi ijwi n'ayandi majwi twifuza kumva uyu mugoroba uretse ijwi ryawe mwami vugana n'umutima wanjye Say
semana semana roho yangu semana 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 roho yangu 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 semana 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 Mana data wa twese nibyo koko imitima yacu irifuza kuvugana nawe irifuza kumva imvugo yawe irifuza inama zawe irifuza ubwenge bwawe irifuza ubuhanga bwawe irifuza ibyiza byawe vugana n'imitima yacu mwami uyu mugoro udasanzwe ku buzima bwacu uyu mugoro uba uboye uwo iyindi sekariye twuriye udukuriraho ibyari bituboshye ibyari bidutsikamiye mwami turagushima umwanya mwiza tugezemo kumva ijambo ryawe turasengera umushumba Omega mwami tumusabira ngo amavuta ava mu ijuru amusigwe mbaraga sivuwe zimumanukire mwami akubera kanwa wivugire kuko ari we wumvishe gutaka kwa Omega ari we wumvishe gutaka k'umunyarwanda uri hataka iki gihe ari we wumvishe ubwoko bwawe uri hirya no hino buriho burira ukamanurwa no kugira ngo ubuhore icyubahiro kibi cyawe urakoze murengezi mwiza ngaho reka tubane nawe kandi mwami umwuka wera aganze afata ubutware bwose urubwo imitima yacu ndetse n'utwigisha twese dufashirizwe hamwe urakoze kumva gusenga kandi kumanura no kudufasha no kudutabara icyubahiro n'ubutware bibya witeka ryose amen mama Laurence arakoze dushimiye imana ku masengesho meza dushimiye imana ku ndirimbo itegura imitima yacu imana ishimirwe byose tudatinze rero reka dusome igice cyacu cya 11 nkuko uyu munsi ariho tugeze ariko kandi nabashuje mu izina rya Yesu ndizera ko mwiriwe neza ndizera yuko mumeze neza ndizera ko muriho muhambuka ndizera ko muriho mufashwa ndizera ko byose ari byiza reka dusome mu izina rya Yesu Uwiteka abwira Mose ati hasigaye icyago kimwe nzatera Farawo n'Abanyegiputa hanyuma azabareka mugende nabareka by'ukuri no kwirukana azabirukana none bwira abantu umugabo wese asaba umuturanyi we n'umugore wese asabe umugore w'umuturanyi we basabe ibintu by'ifeza n'ibintu by'izahabu ibintu by'igiciro Uwiteka aha ubu ubwo bwoko kugirira umugisha ku Banyegiputa na Mose ubwe yari umunyacyubahiro cyinshi mu gihugu cya Egiputa mu maso y'abagaragu ba Farawo no mu maso y'abandi bantu Mose aravuga ati Uwiteka aravuze ati nko mu gicuku nzanyura hagati mu Egiputa abana b'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa bapfe uhereye ku mfura ya Farawo wicara ku ntebe y'ubwami ukageza ku mfura y'umuja w'umusiki kandi n'uburiza bwose bw'amatungo buzapfa hazaba umuborogo mwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose utigeze kubaho kandi ntihazongera kuba nk'uwo ariko mu Bisirayeli nta n'umwe imbwa izamukira mu bantu cyangwa mu matungo kugira ngo mumenye uko Uwiteka yatandukanije Abanyegiputa n'Abayisirayeli ndasubiramo ariko mu Bisirayeli nta n'umwe imbwa izamukira ubwo ibyo bintu bizaba
mu bantu cyangwa mu matungo kugira ngo mumenye uko Uwiteka yatandukanije Abanyegiputa n'Abisirayeli. Kandi aba bagaragu bawe bose bazamanuka bansange bamfukamire bambwire bati va mu gihugu ujyana abantu bose bagukurikiye. Ubwo nibwo nzagenda. Ava kuri Farawo arakaye cyane. Uwiteka abwira Mose ati Farawo ntazabumvira kugira ngo ibitangaza byanjye bigwirire mu gihugu cya Egiputa. Nuko Mose na Aroni bakorera ibyo bitangaza byose imbere ya Farawo. Uwiteka nangira umutima wa Farawo ntiyareka Abisirayeli bagenda ngo bave mu gihugu cye. Imana ishimwe. Munyemerere nsome na Befeso 4:17-18 hanyuma tube dukomeje. Abefeso 4:17-18 haranditse ngo nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami yuko mwebwe mutakigenda nkuko abapagani bagenda bagira batese bakurikiza ibitagira umumaro cyo mu mitima yabo. Nicyo gituma ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa cakarongo iryo jambo kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku mana. Mwami Imana gushimiye kutwumva, gushimiye kuhari, gushimiye kumwuka wawe wera unshoboza usobanura amagambo. Umwuka wera uri kumwe nanjye ariko kandi uwo mwuka wera ari kumwe na mwene data n'udukurikiye wese. Vuga uyu munsi abaja n'abagaragu bawe turiteguye. Cyubahiro n'ikuzo bibi byawe mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana ishimwe cyane. Tubonye yuko Mose atumwe n'Uwiteka. Sinzi niba mwene data kugeza kuri uyu munsi, mbese dusigaje uyu munsi, ejo tuzahaguruka. Ejo tuzahaguruka muri ibi bigeragezo, tuzahaguruka muri ibi bintu, tuzabohoka, tuzava muri Egiputa. Sinzi aho ugejeje wowe inshuti yanjye. Sinzi niba aha hantu ugejeje amasengesho yawe ubona ko ikintu cyose cyitwa ko kiremereye Imana iriho irakereka imbaraga zayo no gukomera kwayo. Ndifuza ko ibyo bintu biba kuri wowe. Ikintu cyose gifite izina, ikintu cyose gifite uko cyitwa, sinzi icyo uri gusengera, sinzi ikintu kikubasa. Ntabwo namenye izina ry'ibintu cyangwa bikubasa, n'ibintu maranye igihe, n'ibintu bikubabaje, sinzi uko byitwa. Ariko mbabarira, wowe ufata urwandiko wandika amazina yabyo niba utarayanditse, ubyandike ubivuge, ujye uvuga uti wewe witwa gutya, witwa gutya, witwa gutya. Nushaka gushyiraho ngo nitwa kanseri, nitwa sida, nitwa diyabete, nitwa umutima, nitwa mara, nitwa igifu, nitwa impyiko, nitwa vuga za ndwara zose, nitwa maso, nitwa umugongo, nitwa guhinamirana, nitwa rubagimpande. Sinzi, nta kintu kitagira izina. Nushaka gushyiraho ngo nitwa ubukene, nitwa ubutindi, nitwa karande, nitwa amahane, nitwa kurira, nitwa kujijwa, nitwa guhuma, nitwa kuzubara, nitwa ikigoryi, nitwa inyatsi, nitwa izina ryose ry'ikikubasa. Nitwa urumogi, nitwa itabi, nitwa inzoga, nitwa ubusambanyi, nitwa ubujura, nitwa kubeshya, nitwa gutukana, nitwa izina ryose. Sinzi niba ubonye ko icyitwa izina cyose. Ejo twibukijwe Acte des apôtres 4:12. Nta rindi zina dushobora gukiriramo, nizere ko ririmo. Nta n'irindi zina riba hejuru, ni ryo zina riri hejuru ya byose, hejuru ya toute domination, toute autorité, toute puissance. Ni izina riri hejuru y'izina ryose. Icyo kintu rero kikubase gifite izina. Tukiri aho ngaho mwene data, ese ubonye ibimenyetso icyenda? Mbabarira, wumva ikintu. Ibimenyetso icyenda Satani atarekura. Ibintu icyenda, ibimenyetso bifatika bisobanutse Satani atarekura. Ibya mbere byatangiye abakonikoni bagerageza, nizere ko byibuka, barabyigana. Ariko biza kugera ahantu batigana. Hari ibintu by'Imana batigana. Biza kugera ahantu Imana ivuga iti ndamwemeza. Ako wambabariye, ukigira ku ruhande Imana ikemeza Satani.
tekereza ko Imana ishaka aya masengesho tuyarimo kuko Satani Imana irashaka kwemeza ibyagukandamije irashaka kwemeza nizo ngo nibagucuniye nizo ngo ni wowe wowe wumvise wewe wumvise mu mutima shame ikimwaro gusuhuza umutima nibyo bidasobanuka udashobora gusobanura udashobora nibyo udashobora kubona kuvuga waretse Imana ikakwereka imbaraga ziri hejuru yabyo haleluya urumva ibimenyetso icyenda byari bihe amazi ibikeri inda ibihugu muryamo ibisebe urubura inzige kugeza naho hacura umwijima ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo ariko muri kan igosheni ahuri uca karongo kuri gosheni ahubwo ko bw'Imana butura ahantu hari umwana w'Imana ba bantu bafite isezerano riri muri Aburahamu uwo ni wawe nanjye ngo ntibizahagera Yesu ashimwe sinzi impamvu abana b'Imana ndaho ngaho mujye munyemerera tuvuge uko umwuka anyobora gyupfukama ushimi horaho uyishimira agakiza ntacyo tuzabona duhemba Imana ntacyo twayiha agakiza kaduhaye izina agakiza kaduhaye ahantu agakiza kaduteretse mu bwami agakiza katugaruye mu rugo tutabiruhiye sinzi icyo twaje uribaza kugira ngo bari abayisraheli mwibuke ko batukaga Mose na Aroni bati mutari mwazi ubundi twari tunameze neza ariko murebe Imana iriho irashaka kubagirira neza ibi bintu byose birabaye irashaka kubabohora nawe nomara kubohoka uzambara ugiye wibuka ngo ni kubwa amaraso ya Yesu ntabwo niki se bakoze buri ugira ngo niki se bo bakoze Imana yaricaye iravuga ngo isezerano nakoze ndacyari gibuka hari isezerano ufite mu maraso ya Yesu Kristo hari isezerano ufite kuva winjiye mu rugo rw'abana b'Imana hari ukurindwa urindwa kubera ikuru umwana w'Imana gyubyubaha ariko nawe icyo bigusaba ugikora umwami Yesu akumpera umugisha mwinshi cyane Yesu ahabwa icyubahiro turi muri operation bohoka turiho turabohoka ntabwo ari ukwakira gusa ariko turiho turanabohoka Yesu ashimwe akubohore Imana yacu ishimwe rero Paulo yandikiye Abefeso ngo bahoze gutyo nabo bahoze bitandukanya hari ingeso kuba slave w'icyaha buriya farawo tumushushanya nka Satani ariko ubutware bwa farawo kuba Isiraheli ni nk'ubutware bw'icyaha kuri wowe ariko Imana yaratubohoye idukiza gusa n'abariya abantu ituvana mu magana menshi ubutware bw'icyaha mwene data ndashaka kunyumva neza nubwo ubona hari addiction ubamo nubwo ubona hari ububata bw'icyaha bw'ingeso bwa kamere runaka hari ububata ariko ubundi ububata bwose bubyarwa n'ikintu kitwa icyaha ndagira nkubwire mu maraso ya Yesu warabuhotse ufite imbaraga muri wowe zibohora izo ngeso niyo mpamvu uri no mu masengesho ntubyibagirwe ntutangire uvuge ngo naragerageje ndabyanze mu izina rya Yesu uvuge uti ndinde wo kuvuga ngo naragerageje ndinde wo kuvuga ngo Imana yarati ndinde oya mu izina rya Yesu Kristo urabohoka kububata bw'icyaha n'ingeso zibyarwa na kamere y'icyaha wowe gusa umbabari rubanze ubyemere ubanze wemere ko nawe wabaye slave wabaye esclave wabaye umucakara w'icyo kintu ubanze ubyemere turi muri operation bohoka biroroshye kubohoka ku bukene kuvuga ngo ndabohoka ku bukene ndabohoka ku kugumya ku kuraraguza narabuze ahomba ndabohoka ku buseribateri ndabohoka urabona ibyo bintu defo wabiroro ariko burya hari cyiza gihaka byose ijambo ry'Imana rirakubwira we nanjye ubanze wumve nibi ngibi ngo mushake ubw'Imana no gukiranuka kwako ibindi biraza iyo ushatse kubahoka ku cyaha ukagira umwete n'inzara n'inyota n'amarira ukabine kugapfuka mukabwira Imana uti ndashaka kubohoka ku ngoyi ndashaka kubohoka kuri ingeso Imana yo mu ijuru ibindi bizaza biherekeza ko wabohotse kuri icyo kintu nshuti yanjye ntabwo twava muri iyi minsi rero ntakubwiye ngo biriya byago byose biriya bintu byose byakandamije biriya bintu byose nako Imana yakoreye muri Egiputa Imana yabigukorera kandi n'ubu nzi neza ko ibigukorera kandi murabizi reka mbabwire n'ikindi Satani yabona twamufatiye ambarwo dutangiye kumutera muri kayi arongeza akazana iki akongeza n'iki kugira ngo akubwire ngo ubusengwa amasengesho urimo urabona hari aho ajya mu izina rya Yesu ntumwemerere
mwizina rya Yesu fegafe ibyo yazanye byose inkuru zose ibibazo byose ntubyemere no gushaka kuguca intege umwangire utunge amaso Yesu Kristo Imana ishimwe cyane rero ayo magambo yombi ndizera ko uyumvise Mose rero aburira Farawo ati imfura zirapfuye Mose umurimo we Naroni kwari ukuvuga icyo Uwiteka yavuze icyampa ngo Imana data wa twese wo mwijuru aduhe ubuzima bwo kuvuga icyo Imana yavuze tuvuge ibyo Imana yavuze dusubiremo ngo Imana yavuze twongera tujye turebana tuti Imana yavuze mwene data bishake bigundire ubisabe tuvuge icyo Imana yavuze ntabwo ari exclusivity ya Mose na Aroni ngo bakagenda bakavuga ngo Uwiteka yavuze ngo Imana iravuze ako bene data nturenga iki kintu reka nkubwire Farawo yaranangiye nabariye bari kunangira bakajya bavuga ati ariko se Uwiteka ninde wa mugani ubwo se yakuvugishirije ariko se wavuze ko ari ibyawe wicaye ugatekereza Mose niba waravuye hano wishe umuntu ibyo byose ni ibintu biba mu mitima y'abana b'Imana iyo twananiwe kwizera dufite ibintu dukubitaho dufite ibintu neza tukananirwa kwakira ijambo ry'Imana ariko ndashima Yesu Kristo ndashimira Imana Mose yumviye Imana we na Aroni abayisraheli bumviye ijambo ry'Imana rinyuze muri Mose na Aroni neza bararyumva bara execute ariko Farawo we arinangira donc umurimo wari wo kuvuga ngo ibintu biraje Uwiteka ati hasigaye umunsi umwe kandi azabirukana kandi koko yarabirukanye ariko yabirukanye ababaye kubera ko ibintu byaracitse ijambo ry'Imana twasobye ryatubwiye ngo ba hazacura umuborogo hazaba umuborogo utarigeze ubaho muri Isirayeli bene data bakundwa reka mvuge ku muborogo buriya satani ahemba abamukorera satani ni mubi ahisha abantu aduhisha twebwe iyo tumukoreye iyo tunangira umutima iyo tukirimo umwijima aduhisha yuko turiho tunangira akaduhisha ko turiho turesista imana uzi ko ibyo gukoresha arangiza akaguhemba ahari wajyaga wumva abigisha bakavuga ati satani arahemba ubuse ntubibonye Farawo yaranangiye Imana yamuhaye amahirwe yose inshuro icyenda zo kugira ngo yumve yumvire arekure Imana niko natwe igitugira itanga amahirwe ikongereka kugarukaho igakoresha umuntu igakoresha ijambo usomye muri bibiliya igakoresha inzozi igakoresha circumstances ziri mu buzima bwawe igakoresha ibintu byinshi kugira ngo uhishurirwe kuri wikubwira Satana nangira imitima yacu yarangiza akazahemba akazazana ibihembo Farawo se ntumumubonye n'abagaragube banangiye umutima yanangiye umutima nangira umutima arangiza arekoruse ibihembo wubwe na wubwe jijoma Imana iramwereka kandi byose ngo Imana yabikoreye ngo yerekane gukomera sinzi niba ubyumva ese uzi ko Imana iriho ijija icyaha iyicira urubanza ibyakubase iyicira urubanza ibyakubabaje iyicira urubanza ibyakurijije iyicira urubanza ibyagukandamije iyo ucira urubanza ibyo ije kurucira urubanza ni ryo jambo rya bibiliya iza kubicira urubanza ije kubigukuraho uzi ko burya ihana iragusaturika kugira nka Gosheni ikagushyiraho yarangize ikajija icyo kintu Yesu ashimwe cyane cyane Satani rero Farawo yarahembwe ariko ni murebe sindenga niki ni mutekereze kugira ngo umuntu kwinangira umutima ariko ni mureke nsome abakorosayi arahantu nshaka gusoma abakorosayi igice kimwe ndahabasomera numurongo aha numurongo wa 13 ngo niwe wadukijije ubutware bw'umwijima akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda ubutware bw'umwijima ubutumunangira nka bamwe twasomye muri Efeso warabukijijwe mwene data uyu munsi twitegure ejo ko tuzambuka ndagusaba ikintu cyose cyo kwinangira kikuvemo ikintu cyose kiresiste Imana kikuvemo ikintu cyo kureberera kubona ubu ushaka kuba we ujya ushaka wikorera ibyo bikuvemo nshuti yanjye kunangira kose
kuko twakijijwe ubutware bw'umwijima. Kubera iki ngusabira nisabira ngo tubivemo? Kandi mwami wanjye, ndasaba ngo uhishurire buri muntu ibimutsikamiye, ibintu aresista, uhishurire buri muntu wese ibintu ukozaho urutoki ukavuga uti kuri iki ngiki uratinze, kuri iki ngiki ndaguhishurira niwumva, kuri iki ndakubwira ntushaka, kuri iki ngiki tugejezanye. Ndagusabira nisabira ngo Imana ibihishure, kuko ntituriho dukina. Imana ntiyaduhamagaye mu masengesho ikintu irashaka kutubohora. Nimutekereze ko kunangira k'umuntu iyo nangiriye Imana muzaba bigwamo. Ese waba warabisomye? Mbabarira urebe kugira ngo imfura zose zo muri Egiputa z'abanyegiputa zipfe, iz'amatungo zipfe. Nimumbabarire mumbwire byose bitewe n'umuntu umwe. Uranyumva nshuti? Umuntu umwe, wowe nanjye, iyo tunangiye tutabona ubushake bw'Imana, iyo tudashaka kugendera mu by'Imana ishaka, iyo twibwira ngo twametirije inzira, iyo twibwira ngo hari ibintu bitareba Imana, iyo twibwira ngo hari ibintu bireba Imana n'ibindi bitareba, ngo ibindi iyobora ibisinzi iyobora, Imana ikakuburira ikakuburira. Buri Imana ituburira kuko idushakira ineza. Ariko ndajya nkubwira, irinde kuko ibyemezo byawe, inzira ujya ufata, kuresista Imana kwawe kujya gutuma benshi babigwamo. Imana itubabarire cyane. Mwami Imana tubabarire. Kunangira umutima kwawe, gufunga umutima kwawe, kudashaka guca bugufi ngo ureke ingeso zawe, ureke imico yawe, ureke uko wabaye. Byanze bikunze nubwo uyu munsi utabizi, iri jambo rirabimbwira, hari ababigwamo, hari abantu babigwamo. Egiputa yose yaguye muri desiziyo zipfuye mu mutima unangiye wa Farawo. Mu izina rya Yesu, umutima unangiye uwo munsi, Imana imanura umwuka utwereka ahantu hose twahanganye n'Imana. Imana ikwereka ahantu wahanganye n'Imana. Imana iguhishurire rebellion muri wowe. Imana iguhishurire kuresista muri wowe. Imana iguhishurire ahantu uri ikigande. Imana iguhishurire ahantu utoroha. Imana iguhishurire ahantu udashaka kurekura. Imana iguhishurire ahantu widefanda ntushake kureba ukuri. Imana iguhishurire ahantu utarasha kurasha prise. Imana iguhe imbaraga, iguhishurire kandi nawe wirukane Satani, wange uyitere umugongo mu izina rya Yesu, kugira ngo abenshi batabigwamo. Kuko kuresista kwawe, kuguma mu cyaha kwawe, kuguma muri kamere kwawe, kwanga guhinduka kwawe byishe benshi. Niko Satani akora, ntabwo akwica wenyine, yisasira benshi. Mu izina rya Yesu turamucika. Mu izina rya Yesu muri Omega turamucika, mu bayobozi turamucika, mu bakristo bicaye turamucika, muri familia zacu turamucika mu izina rya Yesu. Abana mu mashuri, abana mu kurerwa, mu kubaha ababyeyi, mu mucika uyu munsi mu izina rya Yesu. Kuko kunangira umutima wawe bifite abo byiciro. Mu izina rya Yesu duhinduke. Ntabwo twaje gufata gusa ibyo dushaka, oya, twaje muri operation buhoka kugira ngo tugendererwe sasa n'Imana. Yesu aguha umugisha. Ikindi mvugaho ni iki? Irindi jambo rinkurura cyane ni depuyement, ngo baradepuye, ngo Uwiteka abaha blessing, abaha umugisha, abaha benediction, abaha kwemerwa. Kubera iki? Uwiteka azi uburyo akora. Uzi ko yadatunarika Farawo ngo amushyire ku gitutu? Ntabwo yari kwemera kubaha biriya bintu. Uwiteka yarakarikiriye. Haleluya. Mwene data nkurikira nkubwire, uzi impamvu ugomba kumvira Imana? Izi nzira, izi saha, izi uburyo, izi uburyo ijyana ibintu bikugerageza, izi aho igeze bikugerageza. Uzi ko yari izi neza ko Farawo azaresiste nibigera ku kintu gikomeye nka ziriya mfura, azaba atagifite gutekereza, azaba atagifite negotiation, azaba ari kuri pressure nawe y'ijuru, ukuboko gukomeye kwamutsikamiye. Imana yari izi kubikarikira neza. Haleluya. Kavuga ndamukanda, araza kugera igihe nta option afite. Muri icyo gihe rero, muri ako kabwibwa inzaba namukubisemo, ahinda umushyitsi yashobewe. Isirayeli yose Egiputa yose iboroga, yabuze uwo ajya gutakira, n'aba bagaragu be ajya kubabwira bati tubabarire,
nibwira ko hari habaye regroupement de compte akavuga ati no ni wowe ibi bintu byose bibiriya ntitubwira byose ariko imana izi uburyo idutabara izi uburyo tuburanira izi uburyo tuvugira bene data izi uburyo yireke kuburanire gushumbe yireke kuyobore izaho kujyana izi uburyo ibyo bineza kubirangiza izere wowe haleluya mwene data izere noneho imana iramukarikira ati araza kuba ntashu afite ati noneho muraza kugenda muri icyo gihe ndabatumye musabe buri mugaba yakumuturanye buri mugore yakumuturanye ekwa arakiki ibintu by'agaciro murafata iby'ifeza murafata iby'izahabu muceho yes ashimwe cyane ati kandi nzabaha favor nzabaha kwemerwa nzabaha ko aterega barangiza bakatubwira aterega na Mose ntimugire ngo yari yoroshye na Mose aho yari agifite ijambo nyuma y'imyaka 40 ariko buryo wasizwe wa warasizwe iyo hawe igikundiro n'Uwiteka bene data mujye mwishimira gusigwa n'Uwiteka uzi nyuma y'imyaka 40 nagiye arekarama ibintu ariko ngo yari agifite icyubahiro yes ashimwe cyane ubwo habaye uruhererekane rw'amagambo abapfuye barapfuye ariko hari abantu bavugaga ati uriya turamuzi yes ashimwe cyane rero ijambo ndiho no kuvuga iki mbabarira wumva ukuntu imana iyihagurutse kukuburanira wayiretse ko izi neza uko ibigenza bohoka kuburana bohoka kwiburanira bohoka gukora utu bohoka guhimba bohoka gukubita reka imana iburane kesi yawe haleluya reka imana ibigemo izo kwiza kubigenza kandi iryo jambo ibizo kwiza kubigenza Yesu ashimwe cyane irangije rero iravuga ngo nimuterure mugende uziko ngo n'imitsima yabo imwe ngo yari itaragirite ngo nazanyama zabo ngo nibiki byose ngo hari ibintu ngo basohotse biruka mbese ibishya ntabwo byari byanagashya ngo bihwane ngo basohotse biruka ibyo batetse imitsima bavuze uwo munsi bimwe ngo babyikoreye bishyushye basohotse biruka bagira vuba Yesu ashimwe cyane mwene data ikintu nshaka kukubwira ibyo turaza kubigeraho nabyo icyo nshaka kukubwira imana izi ukuntu biza kugenda uzi yuko babibonye bagasohoka bivuga iki rero hari ijambo ngiye gusoma Ecclesiaste kabiri cyangwa umubwiriza kabiri ndaje ndisome naryo umubwiriza kabiri wumva ibintu imana igikora mu buzima bwacu haravuga ngo kuko unezeza imana ari we iha ubwenge haleluya ikamuha kumenya ikamuha n'umunezero ariko umunyabyaha imuha iki imuha umuruho ngo asarure arundi abone ibyo guhunezeza imana haleluya Yesu ashimwe cyane urumva ibyo bintu byanditse muri bibiliya nkabihagararaho bene da bihagarareho imana ifite ibyiza kugaburira ariko wowe ushaka iki kuko urashaka iki ko imana izi ko ibyiza kugaburira n'ibizagutunga n'ibyo uzakoresha n'ibyo uzatambira uwiteka n'ibyo uzazana mu nzu y'imana izaho uzabikura haleluya irabizi bene data duhamye imana ntimukibe ntimugafarisifiye amafakture ntimugahimba amasoko ntimugashakishe ubuzima bene data gukiranuka ugategereza imana bizana bya bindi washuguritse mu nzira mbi mureke imana ibayobore mureke imana ibavugire mureke imana ibahe akazi katariho umwanda mureke wicare ku ntebe y'akazi wicare ku ntebe iyo ari yo yose wumva nta rubanza ufite kuko izindi ntebe zose hari ibintu dutunga hari ibintu tugira imitima ikaba yarega bameze batyo kuko bazi ko batabibonye mu nzira nziza mwene data mbonye neza kw'imana irundarundisha abantu ishaka kuzabiguha ikabyegeranya ikabiha uyitunganiye wambabariye wowe nanjye nubwo byatuvuna tukayitunganira ako torero rya Kristo mwambabariye tugatunganira imana mwambabariye tukihana ibyaha icyo ntigushisizemo umbabarire ugikore kugira ngo utazagira umuborogo nuko ngo haba diference ngo abantu ngo bararira barababara ariko Gosheni ntacyo yigeze ibo ngo mu Bisirayeli ntakigeze
kigerayo habe na kimwe. Yesu ashimwe cyane. Mose aragenda abwira babagaragu, abwira Farawo ati kandi n'abagaragu bawe baza mfukamira. Bene data, kuki ibi byose babikoze? Turarangije. Kuki ibi byose babikoze? Uwiteka yashakaga ko bamumenya bose. Erega na Isirayeli ntiyarize Uwiteka. Buriya na Isirayeli hariya niho umumenya yamumenye. Mperutse kubabwira ngo ni igitangaza kubona ibimenyetso bya COVID bidashobora kubwira. Ikimenyetso cyitwa COVID kidashobora kubwira abana b'Imana, kuko no mu banyesi kiriho kiravuga. Ni igitangaza. Hari ibintu Imana ikora ikabivuza uti utarunzi namenye. Hari Imana yakoraga biriya bimenyetso wakwibaza uti ubuze ikintu kibi gishobora kuba ikimenyetso. None si Imana ntiyatumye Mose ngo biriya bimenyetso byose uzabikore? Ariko ngire ntera, Imana igiyemera ku kintu kiba ngo kiyivugire, ngo niba mwaranze kwemezwa n'ibyiza noneho nimwemezwe n'ibibi. Ndagira ngo mbabwire, hari ibintu bivuga bikerekana gukomera kw'Imana, bikerekana Imana. Tukavuga ngo bishoboka bite ko ibintu umuntu umwuka, ibintu abantu bahumeka mu mwuka, bishoboka bite guhumeka gusa abantu bakarwara abandi bagapfa? Bishoboka bite? Ubu Imana kuko yabuze umuti, wambajije nanjye nkakubaza, Imana isumba byose yabuze umuti? Imana isumba byose yabuze umuti? Yabuze umuti ukiza burundu? Yabuze koko? Isumba byose, iyakuremye ikaguhemekera mugahumeka? Ndagira ngo nkubwire, ibyo bikugerageza nabyo icara ntabwo byananiye Imana. Yesaya 59 niyo mpamvu operation bohoka. Ntabwo Imana yananiwe kudukiza, ntabwo akaboko kayo ari kagufi, ahubwo tujya dutangirwa n'ibyaha n'ibintu tutabona. Niyo mpamvu nshuti yanjye ndakwinginga, wigira icyo wibikaho, wigira ibiheko n'ibyo wizirikaho. Gukiranuka, ubonye neza ko Salomo yatubwiye ko gukiranuka bituma Imana irundarunda, ikurundarundira, ikabirarunda, igategeka umuntu kubira icyuya, igategeka abantu gukora bakabira ibyuya, bakabira ibyuya batayubaha, bakabira ibyuya batayubaha, bagasaza imigeri batayubaha, bakiruka bigacika batayubaha. Imana yicaye ibareba ati ngaho runda, nzagutumaho ngo kizwe unyangire, kabiri unyangire, gatatu unyangire, kuko Imana ikunda abantu, ntishaka ko umunyabyaha arimbuka. Itariko uzakomeza utyo birunde, nzabiha abanyiranukira. Iri ni ijambo ry'Imana. Mwene data, tujye gusenga Imana. Ndagusaba ngo uyu munsi l'avant-dernier jour, umunsi umwe ngo dusohoke. Dusohoke umunsi umwe ngo nta bimenyetso bigihari. Satani yabwiwe bihagije, nawe wabwiwe ibyo ugomba gukora. Ku munsi umwe usigaye ngo dusohoke. Sinzi icyo Imana iri kukubwira usengera. Jyewe icyo nkubwira gusa ni iki ngiki, nuko wiringaniza nijoro, iringanize nijoro, ubohoke. Kandi kubohoka si ibyawe, ibikubohora ntabwo ari imbaraga zawe. Wowe urokonesa kuhambiriye, urokonesa kukiri mu mwijima kutuntu tuntu, urokonesa kugifatiriye utu, urokonesa. Ejo mwene data yatubwiye ukuntu yahishuriwe icyacumi. Iyi Imana ishaka kwigisha umuntu ndumiro, yabohotse ku cyacumi, wakwibaza utagitoraguye. Ariko umwuka wera ni muzima, uriho urabohoka ku biki? Ni ibiki wisigarije? Ni ibiki wibikiye? Ariko uyu munsi ndagusaba, amaraso ya Yesu yamenetse ngo uve mu mwijima. Amaraso ya Yesu yamenetse kugira ngo we gukomeza kwinangira umutima. Amaraso ya Yesu Kristo yamenetse kugira ngo wowe nanjye tubenefisiye les avantages z'ubwami bw'Imana. Ariko rimwe na rimwe turazibura, kuko imitima yacu itari clean, kubera ko tudashaka gutungana. Mwene data, sijye ugutunganya, ntanu wagutunganya. Ariko hari umwe uwakuvanye mu mbaraga z'umwijima, uwagutandukanije na Banyegiputa, uwagutandukanije n'icyaha n'ubu bata bw'icyaha. Arabishoboye kugukiza burundu, arabishoboye, kandi yaguteguriye ibizagutunga. Ntugahangayike ngo COVID imaze abantu, ngo ekonomishwi, ngo hanyuma ngo ibiciro da, ngo hanyuma noneho ngo ariko akazi n'ibandi bakikagira. Ibyo vurema, reka nkubwire, jya ukora ikigukwiriye, ahasigaye ibindi Imana ifite ibyikubikiye. Mwami wanjye, Mana nziza, Mana iganiriza imitima yacu, Mana yadutumiye ukatubwira ngo ni muze muri iki gikorwa cyo kubohoka. Mana warangije kurondora ibyo mwene data agomba kubohokaho.
mana ndagushima ko umwuka wawe ariho amwereka ibyo akwiye kubohoka mana hari ibintu mwami dusuzugura mwami nkoreza urutoki no kubyo dusuzugura tukibwira ko ntacyo bitwaye mwami iki ni gihe mwami gikomeye iki si gihe cy'amagambo iki si gihe cya bibiliya nsa ni gihe cyo kumva tukumvira ni gihe cyo gushyira mu bikorwa mwami ni gihe umusozi twazengurutseho birambiranye ko tuwutindaho ndakwinginga mwami ndakwinginga mana yanjye ndagusaba ngo ukore kuri mwene data uwo wese urira uwo wese ubabaye uwo wese uvuga ati ndi mu masengesho ndakwinginga mwami boneraho umubwire ibimuzitira boneraho umubwire ibimuhambiriye kandi mutera umutima wo kukubwiza ukuri umutima wo gupfukama kubwiza ukuri kuko ukunda kubwiza ukuri nibwo umanura imbaraga zawe mwami ugasaturuka mukiza ukamubohora ugacima inyurura mwami ku birenge bye amaboko ukayahambura agakora kandi mwami akaronka mu izina rya Yesu mwami Imana ishobora byose ndagushimira bubohora ku ndwara ndagushimira bubohora mwami ku ngoyi z'ubukene ndagushimira bubohora mwami ku bibazo byo mu rugo mwami mu rushako ndagushimira mwami abo wereka uruhare bakwiriye gukora ndagushimira abo wereka mwami aho bakwiriye kuba bahagaze bakava mwami Yesu Kristo mu nama mbi mwami mu byicaro bibi ndagushimira ukoraho mwami Yesu Kristo ukabafata ukuboko kuko bananiwe no guhaguruka ndagushimira bameze nka wa mugabo wari ku kigendezi wirirwaga kubwira ati abandi barantanga uyu munsi nta gihe cyo abandi bagutanga mwami twese wadushyize ku kigendezi mwami uri bukwemerere mwami araterura uburiri bwe ahaguruka agende mwami izina ryawe rigera mwami Yesu Kristo iki si gihe cy'amagambo menshi ni gihe cyo kukwemerera ni gihe cyo kukubwira ngo dore ukomeze ngo dore ibyananiye dore ibindushya dore ibyo ntumva dore ibyo ntazaho biva mwami Yesu Kristo iki ni gihe cyo guca za karande zose dore barazibwiwe cyane mwami nyamara mwami hari gihe twihisha inyuma ya karande tukibagirwa uruhare natwe ubwacu twagize mu bintu mu izina rya Yesu abavuga batyo baveyo abavuga batyo bihisha inyuma ya karande bakananirwa mwami kukumvira bakananirwa kwihana bakitwaza karande ngo karande zisamba ni wacu ngo karande z'abajura ngo karande z'ububeshyi ntazo mwami Yesu Kristo ugufite afite imbaraga ugufite afite imbaraga ziri hejuru y'imbaraga zose mu izina rya Yesu Kristo mwami icyatumye umukiza muri uwo muryango icyatumye umutarura mu muryango wabo ukamuhagakiza mwami Yesu Kristo none se nyine ko wamutoranije none se nyine ko afite imbaraga ziruta izindi mbaraga mu izina rya Yesu Kristo ubimubwire mwami Yesu Kristo mwami Imana ishobora byose shoboza bene data buri muntu akora icyo uriho umusaba buri muntu nakora icyo umusaba kugira ngo nawe wiheshe icyubahiro haleluya urakoze ushimwe kubyumva ushimwe kubasha gukora ibirenze ibi twavuze kubw'icyubahiro cy'izina ryawe ryera amen Amen. Imana data twese iduhana umugisha amahoro amasengesho meza kubohoka kwiza hanyuma ejo turakomeje mu izina rya Yesu Kristo. Amen.